Ngo ndebe gusa nibura hari urwego uvuga ko bahamagara. Wenda icyo tuzakora, tuzongera tuzibutse. Iyo ubuze imwe, hari indi ishobora kuboneka. Iyo ubuze uwa komanda aho ngaho wa poste, ntuburiya inomero yawe y'uwa sitasiyo. Iyo ubuze iya sitasiyo, ntubure iya DPC. Iyo ubuze uwa DPC, ntubure iya RPC. Ariko aho hose buriya hari na ba reserve force, hari izindi nzego z'umutekano, bagenzi bacu nabo barahari. Ntabwo inomero ari imwe, ari umutekano y'urwego rumwe rushinzwe umutekano. Hari inzego nyinshi ziba z'abantu bashinzwe umutekano aho hirya. Yewe, hari n'uhamagara na executive kandi nawe akamufasha kubona komanda. Nibaza ko kuba nta nomero ashobora gukora amahitamo yawe cyangwa kutabyitaho, ariko ubuze iya komanda atayitabye kubera impamvu imwe cyangwa indi, ntubure y'undi mukozi uri aho ngaho ushobora kwitabaza, hanyuma natwe twese tukabikora. Ariko natwe bagiye baduhamagara. Ejo nahoze mbwira umuntu umpamagara ari Muhanga, ndetse kumuhamagara ngo ni nomero yawe niyi mfite, ni sawa, reka ngufashe. Ibyo nabyo twese turabikora, ariko ngira ngo wenda icyo tuzakora ku ruhande rwacu, tuzongera twibutse nomero ziba zikorera mu bice barimo, kandi turabinabikora. Gusa niba iya komanda ibuze, hari inzego nyinshi zakwitabazwa ku mirenge aho hafi, batari polisi gusa, kandi bahita babwira polisi, nayo igatabara nk'uko bikwiriye. Hari umuntu wari uvuze ati: "Ariko ibyo umuvugizi avuze bya polisi ijya kureba abanyerondo," bati: "Wenda ni mu mujyi hari," bati: "Mu byaro umenya bitabayo." Kubera iki bitabayo? Ni uko umuntu avuze. Ubwo bashobora kuba ntabyo arabona. Ubwo nibyo yibajije, ni uko atarabibona. Ariko ndacyagaruka, harya ubundi uwo muturage w'ahari ntabwo ajya yishyura abanyerondo? Ese iyo abishyuye, abaza nde uburyo bakoze n'ibyo bakoze? Reka ndacyagaruka hahandi, ntibigurutse inshingano. Abantu bagomba kuba tough ku mafaranga baba batanze, bakabaza abo bayaha. Twese dufite uwo duha amafaranga. Mbwira abantu bakora gute, ni bande, kuki tubona ibi ngibi kandi tuba twishyura? Ariko nibabanze baheraho. Nicyo cyo kuba umuturage yabaza umunyerondo. Ndabona hari umuturage hano witwa Janvier wagize ati: "Ariko iyo mvugo y'umuvugizi yo kuba umuturage yajya kubaza umunyerondo iri politike cyane." Ngo umuturage ubwo yajya kubaza umunyerondo hehe, akarara hehe? Niko uko mbivuze, niko byanditse. Yego, niko byanditse, ariko ntabwo abaza umunyerondo. Rega iyo mvuga gutya, mutabaruka, nanjye ndi umuturage utuye mu mudugudu, nanjye nishyura amafaranga y'umutekano. Ariko wowe Ariko ntabwo umuhanda aza wowe watuye nk'umupolisi mukuru, nta gisambo cyagutera we. Bazi yumve, mutabaruka. Hari icyo ashaka kuvuga, nsubiza uwo muturage ubibajije. Hari abashinzwe umutekano baza kudusaba amafaranga, hari groupe duhurira, hari ibyo tuganira. Ntibikuyeho ko polisi ishinzwe umutekano igomba gukurikirana, munyumve neza. Ariko iyo hajemo ku myitwarire, ijambo imyitwarire, nibaza ko twese tubifite mu nshingano zacu kureba niba abantu duhemba dukwiye kuba tubahemba. Byo ni byo kabisa. Niba nta butumwa mwagenera abantu muri rusange rero, twabareka mugakomeza akazi. Murakoze, ndabashimiye ku bitekerezo batanze. Ariko icyo nibutsa byo ni uko, yego, reka dufatanye twese kugira ngo irondo riducunge umutekano mu makaritsiye, mu masibo, mu midugudu, nyine rikore neza, rikore ibyo tuba twarisabye, ntibakore ibyo batekereje. Yego. Murakoze cyane, afande. Murakoze. Umunsi.